reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeje kutwereka ko mudukurikira. Aka kanya turi kukugezaho impamvu zishobora gutera umuntu kubabara mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina. Aha ni ukuvuga ku bagore no ku bagabo muri rusange. Igihe uri gutera akabariro ukumvura ababaye cyangwa se nyuma yabyo ukumvura ababaye, haba hari ikintu gikomeye cyane umubiri wawe ushaka kukubwira. Mbese abahanga mu buzima batugira inama yo kutirengagiza ikimenyetso kidasanzwe cyaje ku mubiri wacu. Na hano rero ntabwo ugomba kubyirengagiza, ahubwo ugomba kwihutira kugana kwa muganga ukamenya neza icyabiguteye. Akenshi rero ibi bintu bikunze kuba ku bagore, ariko n'abagabo bamwe na bamwe bibabaho. Ibi rero bishobora guterwa n'impamvu zitandukanye zirimo uburwayi bwo mu mubiri, ikibazo mu myanya ndangagitsina, ikibazo mu mitekerereze, cyangwa se ubwandu butandukanye bibizwe nka infection. Imibonano mpuzabitsina ibabaza rero ishobora kuba ku bagore no ku bagabo, ariko tukaba tuje kugaruka kuri bamwe ku bandi. Ku bagore nibo bakunze kugira iki kibazo ahanini, bikunze kubabaho nyuma cyangwa se igihe bari mu gikorwa nyirizina. Uburibwe rero bukunze kugaragara cyane mu gitsina cyangwa se imbere, cyangwa se rimwe na rimwe ukabyumvira mu kiziba cy'inda. Mu mpamvu zishobora kubitera ku bagore, iya mbere harimo infection cyangwa ubwandu nk'uko twabivugaga. Ubwandu butandukanye bushobora gutuma uribwa mu gihe uri gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se nyuma yo kuyikora. Umwe mu bukunze gutera iki kibazo harimo nk'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina nk'imitezi, mburugu, hamwe n'izindi. Bishobora guterwa n'uburyaryate mu gitsina, bishobora no kuba byatewe n'imiti yica intanganga bikoreshwa na bamwe mu bagore mu gihe cyo kuringaniza urubyaro. Bishobora nanone guterwa n'udukingirizo cyangwa se n'amasabune umugore ashobora gukoresha mu kwisukura mu gitsina. Kubabara mu gihe cyo gutera akabariro kandi bishobora guterwa no kubura ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Bishobora nanone guterwa no guhindagurika cyane kw'ikigero cy'imisemburo, cyane cyane nko ku bagore bageze igihe cyo gucura. Iki kibazo kandi nanone gishobora guterwa n'uko imikaya yo mu gitsina idashobora kwikwedura neza, cyangwa se mu gihe yakwedutse ikikaya byihuse cyangwa ikongera ikegerana byihuse. Ibi ngibi bishobora gutuma ubabara mu gihe cyo gutera akabariro cyangwa se ntunashobore kubikora kubera yuko uba ubabara cyane cyane. Ku bagabo rero zimwe mu mpamvu zishobora kubatera iki kibazo ni ibintu bitandukanye. Nabo kubabara bishobora kubaho mu gihe nyirizina cyangwa se nyuma y'igikorwa nyirizina. Muri izo twavugamo kugira ubwandu mu myanya ndangagitsina cyangwa se infection nk'uko bimeze ku bagore. Bishobora guterwa kandi no kubyimbirwa kwa prostate, bigaterwa n'uburibwe no kubyimbirwa kw'amabya. Iba kenshi biterwa no gushyuka igihe kirekire ariko nturangize. Gusa mu gihe bikubaho kenshi ushobora kuba ufite ubundi bwandu nka mburugu n'ibindi. Bishobora guterwa kandi no kuba igihu cy'imbere ku gitsina cyoroshye cyane. Ibi bikunze kuba cyane ku bantu badasiramuye, ubwo iyo ugeze kwa muganga bakugira inama yo kugusiramura. Mu gihe utera akabariro rero ukumvura ababaye, waba umugore cyangwa umugabo, kiba ari ikibazo gikomeye cyane utagomba kwihererana cyangwa ngo wirengagize. Mu gihe bikubaho rero ni ngombwa kugana kwa muganga bakakuvura. Nanone zimwe mu nama zigufasha mu gihe uribwa ukabona mu gitsina haturukamo ibintu bidasanzwe, ni ukuvuga wenda rimwe na rimwe hahinduye ibara ukabona hasa nk'ahatukura, bishobora kuba biterwa na infection. Kugana kwa muganga ni wo muti mwiza n'umwanzuro mwiza, bakagusuzuma bakakuvura bakurikije ubwoko bwa infection bakubonana. Mu gihe biterwa no mu gihe mu gitsina cyawe humye cyane, ukaba wagirwa inama yo gukoresha ibituma horoha. Ni imiti iboneka muri farumasi, imiti yoroshya mu gitsina izwi nka lubrificants. Niba ufite ikibazo cy'uburyaryate cyangwa kwishima cyane mu myanya ndangagitsina, bishobora guturuka ku byo ukoresha nk'amasabune, bishobora guturuka ku byo usigaho cyangwa se ibyo wambara. Aha ngaho umaze kumenya ikibazo aho iki gitera, kubihagarika ni byo byiza. Mu gihe kandi ikibazo gituruka ku by'imitekerereze, nko mu gihe udatuje cyangwa ufite stress nyinshi, ni byiza cyane kubagana n'abahanga mu by'imitekerereze bakakugira inama urakira kandi ibintu bigasubira ku murongo uko byahoze. Iki gikorwa rero ni igikorwa gihuza abashakanye, ariko gishobora kuba kifite bamwe kiremerera bitewe no kubabara. Izi ni zimwe mu nama rero zabafasha na bimwe mu bishobora kuba byabigutera. Naha buri wese kubyitwararika no kuba yagira icyo abikoraho mu gihe byamubayeho. Tunabibutsa ko iyi nkuru ntabwo igamije gukangurira abantu kwishora mu ibi bikorwa, ahubwo ni ukugira inama abafite ibibazo basanzwe babyemerewe. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho ukurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.